Muraho yemwe. Muraho neza. Mumeze mute sera? Muraho. Muraho neza. Ese ko mutaheruka ko mutahaguruka ngo muradusuhuze? Muraho neza. Narwaye umugongo. Ehe. Umugongo umaze ugeze kure. Sheri basuhuze. Ehe. Wakuze wa gikobwa we. Warakuze. Ni wowe usigaye ungana gutya? Cyane. Usa n'umugore wawe. Uyu ni fiyanse. Uraho. Uraho. Ndabona mumeze mute se? Turaho. Turira se mukabande bimeze bite? Turaho iminsi myinshi. Agatebe ni karibu. Murakoze. Mumeze mute se tiri? Tumeze neza. Mwese mumeze mute? Natwe turaho, narwaye umugongo nza. Umugabo noneho. Umutware se we yagiye none. Abana nabo barumiwe nuko duhora. Ntitwamenye ngo mu nda bimeze bite natwe iyo ntitubajije turasubiza. Barakuze Yesu we barakuze. Udaheruka aravuga se ko yabaye umurokore byagenze bite? Mumubaze namwe muramwirebera. Yarakishijwe ngasigaye asenga muri ADEPR. Ego. None turi natwe twe twarananiye nimba. Ego. Mva ko bavuga wa mugabo ngo ni ukuri bonye ni ukuri iki? Umugabo wagira niwambaza amazina baza bamwita amazina nazi runaka na runaka ubu nanjye yaje cyo kora mvuga umutware wanjye. Umugore izina rye. Umugore utazi ko umugabo we yitwa. Uzavuge mu izina umugabo wawe ni akazi kawe mukobwa uzajya kwa nyogosenge bakwigisha. Reka mbanze ndebe ko umugabo yaje aza baramubwira. Turanamukumbuye turamukumbuye. Uyu munsi yanyamira cyane. Niko karame mugabo wanjye. Ariko ubuse nza magarwe n'Imana shawe. Ariko ntabwo ubunyumva. Nawe watinze. Enda ngwino se shapaka. Babashyitsi baje. Babashyitsi. Baje. Nabakira se nategereje uzamboga wagiye kuzana. Agerayo. Ako se ma. Boga amafaranga yarabuze. Musa nkora iki? Bicaye hahandi muri salo. Mukarukaka. Ndakumva mugabo. Ndagukunda. Genda ndaje ntware iki gicuma. Genda ukibike mu nkike. Ndaje urakinzanira. Niba uburisho nabubuze turasomeza akaba ariko shaho. Nta kibazo. Ko nkukunda we. Kana kawe. Karo, ukuri bo, Karori. Hana we kuri bonye we. Karo waje kunsura. Cyane. Kuri bonye we. Karo. Amahoro. Gira amahoro muhungu. Kuri bo ushaje ute? Ntago nshaje z'icyuma. Karya ngo ni amapisira. Oya, ay ay. Niko. Twagusuye kuri bonye. Mwansuye. Kagira Imana. Aba bariya se. Eza zambyaro zagira. Kuri bonye wavuze ko wakijijwe. Akira ndamutse. Uyu ni mukandori sha. Wewe ni rugore rwanjye. Niko ye. Wavuze ko wakijijwe. Kuko kwasubiye mu buzima. Agakeza kazaha. Fasha sha mwana mfasha. Ukuri wowe kuko usaza gutya. Sha enda. Uraho. Munganyi. Kagira Imana munganye nkasha. Kagira abana kagira abana. Sha munganye. Nkukuri igofero ndi mu mahima. Do nkukuri igofero. Niko. Ah, harya ni gasaro. Ni gasaro no. Gasaro. Baba we. Gasaro. Gasaro imeze ite sha? Ariko turaho. Je nukuri bonye ndarimwe. Ndabibona rwose. Muranyuma. Ndabibona. Amereza utazuka bakurusha. Nukuri ndakubona. Aho wabuze kuri bonye. None se akiri igice kiraho. Kuri bo. Ni ipantaro da. Kuri bo. Ni ipantaro kandi kama. Byo ni ibiki? Ni ipantaro rwose ntashye. Nose kuri bo katuganire. Mukaruka. Mukarukaka. Karame mugabo wawe. Enda hano enda ariko kunyakirira abashyitsi. Ntabwo wumva. Ukuri bonye. Enda akira abashyitsi dore ko mwabaye dore abagore bo mu mujyi. Reba abana bakeye bo mu mujyi ariko enda tuzimuke sha. Mukaruka. Ndakumva. Nta kibazo ariko. Bana banjye muri salo. Nta peti rero. Nta peti nta kibazo. Nta peti hano ubundi tugira peti tu. Bashitsi bacu ni murye ni karibu muraza murisanga. Awe. Nuko nyine niko mumusanze. Niko. Ndakumva mugabo wanjye. Akana ka mawe. Mutarya ni karibu. Turaye murakoze cyane. Ukuri bya. Mbese ukoshe inkweto. Yari ameze sha yari ameze. Erega turimo kurya kandi dukeneye n'isuku. None ugufata inkweto kandi turi. Mutarya. Reka abakobwa. Yehore wa mukobwa ntabyo uzi. Ibyo se Imana yanjye. Nuko nyine nuko rero muraje pe twagusuye turakura sumwe ngo nkweruka twiga byakugendekeye bite ngubu nabaye kazizi twabashyikiriza ngo banyweho ngo basomeho nabo bice akanyota. Iyo gicuma niko gicuma satana tamuna bukwe wabyuka kizana kuri buro cyagenda ni bibura cyanywera mu bicuma ni gakondo kuri mwarakijwe ngagakiza ngo nzakizwa ngo Yesu araje ngo azaza yukuri bonye ubona azaza ryari se nzaba nkiriho bana ngo ari umusiba ariko ndore cyane none se kataje kutaje yavuze ngo ntabwo yaba mu mujyi ubu ngubu ntabwo wasa ngo umere nk'abandi cyambara neza rero kuntu ubusa ariko apeti nta kibazo iyi turajya nta kibazo urakoze mukasomaho n'abandi bo bashobora basomeho mukaruka karame mugabo mukaruka ndakumva mugabo wanjye akira sha ndamukunda gusa abana banjye aba batatu bose bava hano aho kuri uracyamukunda nka kera ndamukunda nuko maze nese ndwara kuri nagasomye kuri bonye azi gufata umugore neza mwawe n'ubuzima neza sha mumpere kuri bo ya kote ryanjye riri madame ngo mwereke ukuntu mberwa aho niho dutabandi bajya ntacyo ryihorere mpereza sha mpereza nta kibazo serious byaranze pe ntabwo nanywera mu gisabo none iki ngiki ni igisabo ntabwo nanywera mu gisabo ngewe mucunda amata mugahita muyanywa ntabwo munywa hose none iki kari cyo batungiramo amata ntabwo munywa ntabwo nanywera mu gisabo mbese ukuri bo bona apeti ukuri bo iki ni igice kunywera iki ngiki kana kiwacu bona apeti nyine ni muryo nawe karo ntacyo ntabwo karote kuri bo kuvuga burya ni ugutaruka twari twagusuye twaturutse mu rugo twariganye kera turabi twari abavandimwe cyane rwose ndibuka cya cyumba ndagakubitwa n'inkuru inyuma ndakubona nkumva ako nabona ko icyo twarakuze ukuri bo wakugiye kunkubita se kunkubita iwanyu amafuti wagiraga ni uko wakuze ukayagabanya ihorere wa mugabo we ariko niko kuri nawe byakubaha hasi ukuri bonye uko tubanye nubwo dukundana gusa amahane yagiraga aracyayagira ukuri bonye ukuri abana uze kuba wabasigiye nabasigiye ukuri bonye na madamu ukuri bonye byo kuvuga ni ugutaruka cyanzanye nta mu cyaro ninje kubatumira nawe ni mufiyanso wanjye ifi cyane ntago nzisondeka ifi rwose ni ifi nanjye ndabibona ni ifi pe wabonye iwawe ureba gake none aba ngaba ni wa mushiki wanjye n'uriya urabazi uwo utaruzi n'uyu cyane rwose ariko ntakunyuze mu ijambo twashimye cyane agatuma ikinyoma inyuma y'urugo hari ndabakunda mada maze rero nakira kuri bonye kuri genda ubikire iki gicuma abashyitsi banjye ndabakiriye baryohewe bariye banyweye hari icyo bitwaye kuri bo ibintu urabizi dore ifoto ya wa musore wacu reba wa musore wacu hano ari shefu wacu mwakana duhondagura shefu yabaye umusirikare ubu yaragafashe ko ntabona neza oya reba urabona reba akamashe no gusaza disi wowe ukoramo gira gake oya oya bagira gutya gusa uyu mugabo we ibagira gutya gutya bagira gutya ireba nta kibazo urabibona uraboneka mbona asa na rudomoro ni rudomoro byadukoragura byibagiwe rudomoro nuko yabaye ako yaragafashe gusa ko mbega ariko rudomo ahubwo ahora kumbaza rudomo rudomo ukuntu wamugize kera. Naramukubise. Uburwayi bwawe ni ukuva naramukubise rudomoro naramukubise ndamwemeza. None yabaye umugabo ubu yankubise ariko shanda nzakwereka. Akora umusirikare baturwanira. Akumena umutwe urabyibuka. Yatubwiye utwemereye twazagutwara tukagenda tukajya kumusura. Aha ku butaka bwa sogokuru. Nyine hariyo n'urwagwa uzanywa. Ukunda kagwa se? Umva nabara byihore wakazanye se wowe. Ese ubundi rudomoro kuvuga ni ugutaruka bari aho twagera ku muhanda tugafata kamwe nta kibazo rwose. Erega ndagakunda agacupa je n'agacupa do abanyura shayo icupa ndarana naryo nirirwana naryo ngendana naryo do murashaje imbaragiye rudomoro ugabanya natwe turabona gutukanywa mu biyaga uri riko diririmi urabona ko turabashoye kubera iki kubera tunywaga cyangwa tukanywa mu rugero tukabara ukuri bonye abona twagusuye twagenza imihanda yose ndabona amasaha ageze twabasezera tugataha pe amasaha nta kibazo amasaha yarajya ko madange ngiye kubaherekeza nta kibazo musuhuza bepfo iyo ngiyo bamerekereza barenze madamu wanjye dore ikirezi cyanjye reka mbageze hariya ntacyo kandi mugore mwiza muzagaruke mudusure tuzagaruka amusigaye abana badusuhurije ntabwo tutakayobana n'abana maze rero ndaje wowe duherekeze tugeze imbere ndabaherekeza rwose nese ko urutwaye mu ntoki ariko ambara rwose inkweto ko humura ambara ufasha nawe wari urudomo nambare wagabanyije urudomo bashasha bana banjye cyoko uraduherekeza akira kuduherekeza nabyo ni ibibazo nta kibazo ndazigabanya ukumbuye we karo nzazireka se nzarinda gupfa nywa agacupa genda neza utagwa ntacyo naba ndakomeye ndakomeye rwose inzoga zireke nta bundi se ko nkomeye.